Oya, Mozambique ntabwo nigeze mpatangirira ubuzima. Mozambique nagiye yongeye gushaka uburyo nakemura ikibazo kandi cyarakemutse. Ahubwo hano aho bakorera swap ni he? Kuri MTN? Ni hariya haruguru. Mpite nkoresha swap, shyireho ya nimero isanzwe 51. N'abamushyigikiye bose. Byose ninzahembwa nzibwiriza, ariko akantu kuvuga ngo Abapakiye abakobwa barabapakiye tubireba. None se ni bande nyine? Icyo The Ben yababwiye, Melody ahora mu nzozi za The Ben, sinzi irimo utarazi. Yuko isabiriza ibwira abantu kanda akanyenyeri abayikunda. Natarenda guha agacumi. Njye ndashyiraho 20,000 katari. Ntabwo ari burire. Tubanze dushaka umwataka cyangwa ki, niyo gahunda ihari. Oya, niyo gahunda ihari. Ngende irukana Tadeyo n'abamushyigikira ari inyuma. Wowe Melody uramuvuga he? Miss Melody yaraje. Ihangane, yiviriye turakomeza, bro. Kurangura hariya ngira ngo ni Perezida Kagame uje gukemura ibibazo by'abazunguzayi muri gare. Amaye nka data. Hari igihe Imana ishobora kubona ngiye Killaman nineza imbere kano kanya. Hagati yanjye hari abanyamashyari benshi cyane barahita bavutse ubuzima simbashye. Byose ni hano, byose ni hano. Nta hantu hashobora kukurutira iwanyu. Ubu ngubu sinzi niba hari ikindi gihugu nshobora kwinjiramo ngo mbone abantu bampobera gutya. Benshi. Nari maze igihe ndahoberwa. Ibyo mwavugaga ngo by'abagore benshi banyakiriye, mu by'ukuri biranshimishije. Ubu se naherukaga guhoberwa gutya ryari? Biramfashije cyane, undumva umutima utuje. Nta bagore bahoberana bahano? Oya, barahari, ariko ntabwo bamuhoberana urugwiro nk'uru nguru. Erega hari ukuguhoberana urukundo, hari no kuguhoberana urumamo. Ariko nk'ubu ndishimye cyane. Nkawe Chita, ntabwo wari unkumbuye? Ukumbuye pe cyane. Cyane. Rero mu by'ukuri ni igisobanuro gikomeye cyane kuba ndahangaha nshimira abantu babigizemo uruhare, ko ntabwo ari njye wabyikoresheje. Si njye wabigizemo uruhare, ni abantu. Kandi mu by'ukuri ikintu nababwira ni uko ahantu hose wagera, uko haba hareshya kose, nubwo haba ari mu mwobo uri mu intare, ufite abantu burya uvamo, ufite Imana burya uvamo. Ngashimira Imana rero ko ndi mu rwa Gasabo kandi rutekanye. N'ubu ngubu tudafite igihugu cyiza ntabwo twaba duhagaze hano gutya. Urabona ko hari embouteillage kamembe, ariko kubera igihugu cyiza bimeze neza. Urugendo rwagenze gute? Ngo nibwo bwa mbere ugiye mu ndege? Ni ubwa mbere ngiye mu ndege, ariko ni n'ubwa mbere ngiye urugendo rumeze neza. Ubundi bwo? Mu by'ukuri nubona wuriye indege, mwa bantu mwe muri aha, nubona wuriye indege uzamenye ko Imana ifunguye imiryango. Ntabwo icyerekezo ni cyiza cyane, kandi ni imfura. No n'umusibe ejo twarongeye turavugana. Ngewe itariki nashaka kuziraho we ntabwo yari ayizi, kubera akazi kenshi mumaze igihe mumubonana ntabwo yabashije kubikora, ariko bitavuze ko atakora ikintu. Se sinje gutangira ubuzima? Se sinkeneye abantu? Je commence la vie. Samusure. Karame. Sinema nyarwanda ari gukumbuye, bitega iki noneho? Sinema nyarwanda yo, ngira ngo reka nshimire uwangize Samusure, Habyarimana Sharire. Ndamushimira cyane. Niyegere hafi. Ndamushimira cyane, abyemeye yaza. Rero ubyemeye. Niwe watumye mba Samusure, niwe watumye mba uwo ndiwe kugeza Aya ubu. mazina. Niwe watumye. Yitwa Sharire Habyarimana. Yego, yitwa Sharire Habyarimana. Abasare. Akaba ariwe wanditse iyo twatangiriyeho yitwa Ntawumenya Aho Bwira Ageze, mwarayibonye, irimo amasogisi ya sandari. Uyu nguyu niwe wanditse Haranira Kubaho, iy'igituntu na SIDA bitiriye Kanyombya, ariko yitwaga Haranira Kubaho. Rero mu by'ukuri na Zirara Zishya. Na Zirara Zishya n'izindi twagiye dukora tujya kwamamaza cyangwa se guhugurira abantu ibintu runaka. Uyu mupapa niwe wanyise Samusure. Kugeza ubu izina mfite ni ukubera uyu mubyeyi. Nta kintu rero mfite cyo kumwitura, uretse ko buri gihe mpora nsenga mvuga ngo Imana imwagure, n'ubu ngarutse yongera abone ibyo ankinisha. Hato ntazikite kugera aha ngaha. Biranshimishije, mbonye ko turi kumwe. Urakoze cyane, turi kumwe cyane. Yego, murakoze. Ubwo muri make filime twiteguye gukomeza gukina nk'ibisanzwe? Oya, filime ntabwo ngewe nyirimo, ahubwo yo indimo. Niba indimo rero urumva ko ntaho nayihungira. Hanyuma wari uvuze ku cyo gutangira ubuzima. Oya, gutangira ubuzima wagiye byo ni Mozambique utangira ngombwa. ubuzima, uvuyeyo ugarutse hano ugiye gutangira ubundi biri bukorohere. Nagiye Mozambique ntangira ubuzima. Naho watangira ubundi buzima, none ugarutse na hano uje gutangira ubundi Oya, buzima. Mozambique ntabwo nigeze mpatangirira ubuzima. Mozambique nagiyeyo ngiye gushaka uburyo nakemura ikibazo, kandi cyarakemutse. N'ibitarakemuka, kubera ko muhari muzamfasha mbikemure. Abagufashije mbere tuzongere. Muzongere kabisa. Hanyuma i Kigali rero ni iyihe mishinga ikurikiraho? Ngira ngo niba wanyumvise neza, je commence la vie. Apu, nibagiwe, wowe wize bw'ubu ngubu. Nje gutangira ubuzima. Nibagiwe rwose. Hanyuma hari abantu muri uru rugendo rwawe rwo gukemura ibibazo wari ufite, muri uru rugendo rwo gutaha, hari abantu b'ingenzi ushimira byanze bikunze. Reka mpere kuri Judite Niyo Nizera. Judite ni umugore w'intwari, mbivugire ku itangazamakuru. Nongereho Bayisabe Irene bafatanyije nk'umunyamategeko, nkongeraho umugabo witwa Mbaga, ntabwo mumuzi, aba yicecekeye ariko yakoze igikorwa gikomeye. Nkongeraho, nimara gushimira abo bantu, nkongeraho n'abandi, ariko nkongeraho communauté y'abantu bari Mozambique. Y'abanyarwanda. Abanyarwanda bari Mozambique bakoze igikorwa gikomeye kuri izo nshingano. Ngashimira ambasade yanyakiriye, ikangira inama, kandi ikanyumvisha ko kwambara Lacoste, ukambara ikabutura, ukagira gutyo, ukongera utwo utuburaho ukajya wagira. Mu by'ukuri nabibwiwe na Korode akiri ambasaderi muri Mozambique. Ubu ngubu barakomeye, sinzi niba nanamwegera, nsigaye mbona agenda imbere ya nyakubahwa. Ariko Korode yarakoze, abyumva aho ari, yumve ko yakoze, yangira inama nziza, nubwo nanjye nari mfite muri gahunda nk'inyangamugayo yari isanzwe. Kandi mu by'ukuri n'uzanyizera ahangaha tugakorana, ntabwo nzamubera ikigwari. Ntabwo byari ibintu byanjye biriya, nuko umuntu atajya hirya no hino, ariko mu by'ukuri ndagerageza. Samusoni, mu mibare ifatika, ejo bundi nari ndi gukora imibare nsanga ugenda yari amaze kuba miliyoni 11. Uravuga uti hari ibitarakemuka. Kugeza ubu ngubu abitarakemuka Reka mu mibare nkwereke, ni angahe? Reka nkubwire, nkubwize ukuri. Mu by'ukuri ibintu bitarakemuka ntabwo najya muri iyo mibare. Buriya abantu, buriya ntureba nk'uku nguku tuvugana, umuntu wakuvugishije amagambo menshi si we ugira icyo akumarira, ariko umuntu wakumvise neza burya agira ikintu akumarira. Ushatse kuvuga ko njye ntacyo ndi bukumarira, ahubwo wumvise. Oya. Nabyo Oya. ntacyo. Oya, ntabwo ari wowe mvuze, ariko ibyo ari byose abanyarwanda burya icyo mbakundira barumva cyane. Barumva. Oya, ntabwo wari umugani. Barumva cyane. Waje i Kigali urogosha, waje i Kigali ukora uturimo dutandukanye. Yego. Nyuma ya sinema uratekereza ko hari n'utundi turimo tw'amaboko ubu ngubu wahita uheraho muri Je commence la vie? Mfite Habyarimana Charles, nkaba mfite n'andi makampani na ba Neri bose na Papa Sava na ba Papa Sava na ba Kibonke na bande ande bose na ba Kirama, ni benshi. Ubuse habura umpa akazi koko? None se ubwo se naburara? Ubukwe. Ubukwe se ahubwo hano aho bakorera swap ni he? Kuri MTN? Ni hariya haruguru. Mpite nkoresha swap, shyireho ya nimero isanzwe, 51. 0788. 51. 10. 35. Ngaho mva cita inshuti nziza, umva 10 35 51 88 10 35, ubwo ni 82. Hanyuma Samusoni, turi kugana ku musozo kugira ngo tunakore kujya kuruhuka ko wakoze urugendo rurerure. Birarenze. Ibi byose unyuzemo bigusigiye isomo ki ry'ubuzima? Niki umuntu ukurikiye iki kiganiro, umuntu wakurikiye ubuzima bwa Samusure muri biriya bihe yakwigira mu nkuru ya Samusure? Fata imyaka 3 maze uyikube n'ibyo nakagombye kuba ngezeho, urahita ubona igisubizo. Hari ibyo wicuza? Oya, ntacyo nifuza, kuko urugendo rwacu, uko uvuka n'uko uzapfa n'uko uzakira n'uko uzakena n'ibizakubaho, Imana ibibizi. Muri urwo rugendo ariko hari ibihe bigukomereye byakubayeho uva i Kigali ugera Mozambique. Reka nkubwire, niyo umwana ari kuvuka biramukomerera. Hari umwana wari bwavuke kumva atari kurira. Ukavuga uti noneho hano ndakomereye muri uru rugendo. Muri uru rugendo, kuba ntari mu gihugu, kuba ntari mu gihugu ni ikintu kiba gikomeye cyane. Nta bindi byankomereye. None se ibirenze kuva aho umuntu aba yaravuye akagera i Kigali, byananirana kuva hano ukagera Maputo? Ahubwo vuga ngo kuba umuntu atari mu gihugu nibyo bishobora kuba byakubera umutwaro. Reka nongere nshimire Leta y'u Rwanda kuba yarampaye pasiporo undi hariya, indi yari yarangiye, ndayishimira cyane. Kandi ngashimira na ambasade. Muri ambasade ahantu iri ni uko abantu rimwe na rimwe bajya babikerensa, ariko iyo uri mu gihugu kirimo ambasade y'iwanyu uba ukomeye cyane, kuko niyo ugize ikibazo uyitabaza mu buryo igutabara mu buryo bwihuse. Rero abantu bajye babyishimira, n'abatarayoboka bayiyoboke. Ariko ntabwo nabura kongera gushimira communauté y'aba diaspora cyangwa se communauté nyarwanda iri Mozambique. Ngo ni uguhombya. Ni abantu impombyi itese hari aho ngiye ko nawe uri igitangaza, uzi ndapfuye. Uratashye. Ndata umva kandi ngo ya ndirimbo ngo aratashye, umugeni aratashye. Oya, ntaho ngiye. Iyo bakubwiye ngo nta muhanzi upfa, nicyo bisobanura. Ubutumwa rero ku bakunzi bawe batabashe kugera hano. Ubutumwa rero ku bakunzi banjye batabashije kugera ahangaha ni uko bakomeje kunyereka ko turi kumwe, kuko atari ibyo wenda nanjye nari kugira ngo ngacika intege nkumva ko ntasubira mu mwuga. Ariko mu by'ukuri namwe murabibona, ujya kubona ukabona akantu nakoze kera kari guhitinga ubu ngubu, ukumva umuntu araguhamagara akubwiye, ukumva umuntu arakubwiye ati: "Ese ko mfite 1000 nakikugezaho guta 1000?" Si ikintu gikomeye. Ndashimira abafana bakindi impande, ndashimira abantu bose muri rusange, ndashimira aba diaspora baba mu bihugu bitandukanye bakoze igikorwa gikomeye. Uyu ni umusaruro. Kuba ngarutse hano ni ikintu gikomeye, ni umusaruro. Natse pasiporo muri 2002, ubundi barambwira bati: "Ngwino ukemure ikibazo gihari." Nitabaza Abanyarwanda 2022, nitabaza Abanyarwanda n'abandi bantu bumva Ikinyarwanda, baba Abakongomani cyangwa Abarundi, barabikora pe. None ndagarutse nyifite. Nyifite rwose yanditseho. Mu Giportige arakizi se? Oya sha, nta Giportugali nzi pe, ariko sinabura no kuvuga ngo ciao. Wakoze cyane, Samusi. Okay, nakoze rero. Obrigado muntu, wenda ibyo niyo washakaga.